gisanga rero uyu munsi ni umunsi wagenwe uhabwa agaciro kugira ngo twongere kwiyibuka twongere kwikebuka tumenye abo turi bo tumenye imbaraga dufite tumenye ubwenge dufite tumenye umumaro wacu tureke kwifata nk'inzabya zoroshye gusa full stop ngo tugarukire aho ngaho wisange wa mugani nko kwigisha ari ukwangiza amafaranga wisange se muri make wisange ntacyo umaze hari igihe cyo njya numva umugore yifata rwose ukumva ko yisuzuguye ngiye mbona ko ariyo mpamvu y'uyu munsi umunsi wabereyeho kugira ngo twongere twitekerezeho wongere wirebe wongere umenye impamvu yo kuremwa kwawe wongere ubitekereze ariko niki cyatumye ndemwa ndi umugore ni ikintu ki cyatumye jyewe ndemwa ndi umugore ni iki ese Imana yari igamije iki ese kuki itangiza umugabo ese kubera iki nyine yanyise umugore cyangwa umwari cyangwa umutegarugori amazina yose yo twakoresha mbona uyu munsi Flora atari ukuvuga ngo ni umunsi umwe gusa mu minsi 300 dufite mu mwaka mbona gusa ari umunsi w'umwihariko wo kugira ngo twongere twitekerezeho tubyutse dushima Imana kuri uyu munsi mwiza yongeye kuduha n'ibisanzwe ngende Bella Flora kumwe n'umutumirwa cyangwa se umushyitsi wacu wa buri munsi udahwema kutwitaho no kuza kuduha ibyiza Imana iba igiye kumunyuzamo cyangwa se yateguye kumunyuzamo kugira ngo atugezeho twongeye kuguha ikaze kandi nkwifuriza umunsi mwiza. Urakoze cyane Flo. Mama Ganza uyu munsi ni tariki 8 z'ukwezi kwa gatatu 2022. Iyi tariki wowe nta kintu yiziho? Tuvanyiziho ikintu cyiza cyane. Kamari suhuze abadukurikiye. Ndabasuhuje mwese mu izina rya Yesu. Amen. Nejejwe no kongera kuboneka hano. Nukuri ni umugisha n'ubuntu bw'Imana bugeretseho ubundi. Yankunda kubivuga no muri iyi minsi tambutse tutabonanaga cyangwa ntagaragaraga. Hari abantu tunganya imyaka, hari abari hasi yanjye cyangwa bandushijeho bamaze kugera hacicekerwa. Rero nukuri mba numva hari impamvu zo kubanza gushima Imana ko twongeye kuboneka hano turi bazima. Amen. Rero namwe aho muri hose shimishijwe nuko mvugana n'abazima, ngiye kuganira n'abazima. Imana ishimwe namwe yabarinze kabagirira neza. Byanga bikunda namwe hari ishimwe mufite ku mitima yanyu bivuga ko Imana ari nziza kuva mu gihumeka umwuka w'abazima. Rero Flora bivuze neza uyu munsi ni umunsi mwiza cyane. Itariki 8 kwezi kwa gatatu 2022 ni umunsi mwiza cyane. Uyu munsi numva nibuka ko numwe mu minsi nyine Imana iba yaturemeye ngo tunezerwe. Yego. Ikaduhama umucyo nk'uyu, ikaduhama amahoro. Ariko ikiruta byose ni itariki ngarukamwaka yibutsa umugore n'umwari cyangwa se umwari n'umutegarugori abari bo. Yongera kuzirikana agaciro kabo, kongera kuzirikana umwari n'umutegarugori muri make. Urakoze cyane rero mu Maganza, niyo mpamvu nari ntangiye nkwifuriza umunsi mwiza n'abadukurikiye rwose reka tubifurize kugubwa neza. Yes, umunsi mwiza abagore aho muri hose, babyeyi, umunsi mwiza abakobwa cyangwa abari aho muri hose. Mwumve munezejwe no kuba muri abari cyangwa muri abategarugori. Urakoze cyane. Mama Ganza, uyu munsi wowe wagenewe cyangwa se wahariwe abari n'abategarugori, wowe ubona ute, ubufata ute? Urakoze cyane Flo. Uyu munsi rero iyo ngutekerejeho ntekereza umugore n'umwari, natekereza iyo mwumvise numva ubutwari. Ubutwari nk'ubwo twabonanye umugore muri Bibiliya witwa Deborah. Iyo mwumvise uno munsi cyangwa ngutekerejeho ntekereza
ubwenge, umugore w'ubwenge ubwo twabonanye Abigail muri Bibiliya. Iyo ntekereje kuri uyu munsi mbona umugore wabaye isoko yo gucungurwa ku isi, ariwe Mariya wabyaye Yesu. Iyo ntekereje kuri uyu munsi nsanga ari umunsi si uko iminsi yose atari iyacu, si uko iminsi yose Imana itayiduhaye ngo tuyinezererwemo, ahubwo nsanga ari umunsi utuma twongera kwitekerezaho, tukongera kwibuka agaciro kacu, tukongera kwibuka abo turi bo, tukongera kwibuka imbaraga ziturimo, tukongera kwibuka muri make abo turi bo, niko navuga. Numva rero ari umunsi w'agaciro kenshi cyane, umunsi utwibutsa umugore uburyo ari umuntu udasanzwe. Hari ukuntu Bibiliya nyine muvuga ko ari turi inzabya zoroshye. Yego. Bibiliya icyo nyikundi rivuga ibintu byose, itwibutsa ko turi inzabya zoroshye, ariko nanone uyu munsi akaba ari umunsi wongera nibuka ko turi abantu badasanzwe. Akuze abantu babaye inkomoko yo gucungurwa ku isi. Ni abantu badasanzwe. Njya nibaza ibyo bintu nkibaza kubera iki bititiriwe umugabo. Ariko se kuki Imana itabyemeye ngo umugabo ahure n'umugore babone kubyara umucunguzi w'isi? Njye numva nk'ari Imana yarashaka kugaragaza imbaraga ziri mu mugore, nubwo bwose twitwa inzabya zoroshye, ariko nanone turi abanyembaraga, turi abanyamugisha, turi abantu badasanzwe. We are unique, ntabwo dusanzwe. Sinzi we niba ujya ubibona, ntidusanzwe. Ariko ikibazo gikomeye nibaza ko ari nayo mpamvu hari bashyizeho uno munsi isi yose ikawizihiza, nuko dusa naho tujya twisuzugura, ntitumenye imbaraga ziturimo, ntitumenye ubwenge buturimo. Bituma ngira ngo Imana itanga ubwo bwenge ngo habeho kujya tuzirikana umunsi w'abari n'abategarugori, kugira ngo twongere kwibuka abo turi bo, twongere kwibuka imbaraga ziri muri twebwe, twongere kwibuka uburyo tudasanzwe. Njya ndebera ku mugore witwa Debora muri Bibiliya, abasomyi ba Bibiliya baramuzi. Bibiliya itwereka Debora yajyaga ku rugamba, ariko niwe wabaga uri imbere, urugamba rukarwanwa bagatsinda, batsinda. Debora kubera ubuhanga yari afite ntashake kubyitirirwa, akabyitirira abagabo bari ku rugamba, avuga ati ubwo ni ubuhanga buhanitse. Ari undi akaba yararangije kwikubita ku gituza ati mwambonye, ariko mwambonye. Nibaza ko buriya ari ubuhanga, ntabwo ari uko bitari bizwi ko ari we, ntabwo ari uko bitari mukwiye nawe kubyitirirwa, nta nubwo nibaza ko ari kwa kwisuzugura, ahubwo nibaza ko Debora yagaragaje ubuhanga kandi agaragaza no guca bugufi. Kwa kundi uko tubona ko abagabo bundi ni imitwe, mbese none haravuga ati reka icyo cyubahiro kitirirwe umugabo, kuko ari umutwe wanjye, sinkwiye kujya imbere ngo ngirate, kandi nyamara hari basaza banjye hano. Numva nabwo ari ubuhanga buhanitse. Ndebera kuri Abigail uburyo umugabo we yagaragayeho ubupfapfa, atuka umwami ntagambira kumara umuryango wose, aragambira ati pe abantu bashire nta mumaro wabo, kuko urumva ari bya bindi ngo niba ari by'Abanyarwanda bajya baca umugani ngo umwere uturutse ibukuru uratemba ugakwira hose. Ngira ngo umwami yaravuze ati niba nashoboye gusuzugurwa n'uriya mugabo, abe bose bamukomokaho byanga bikunda nabo bazansuzugura, reka mbereke rero yuko nshoboye. Agambira kubarimbura, agambira kubamara. Ariko Abigail umugore w'ubwenge aragenda arakaranga neza. Njya nibaza ko yatetse nk'akanyama, agateka n'udushaza hariya, akadushyiramo twa karoti, ndagufasha mbese utwo nkunda twose njya nibaza nk'aho ari two yakozaga. Agakora agaceri karimo karoti, akaba yamukorera agatsima keza akagasubizaho nyine. Arangije avuga ati reka ndebe ko
imana yakoresha ubu bwenge bwanjye butoya bwo nshoboye gutekereza. Ntabwo yatekereje gutwara ibihenze, ntiyatekereje gutwara ibintu by'agaciro kenshi, ahubwo ibyo yatekereje nibaza ko yaje akabisengera ati Imana we, iki kintu nkoze ugikoreremo kibe igitambo gishimwa nawe, ubwoko bwacu butarimbuka. Abigail ndida aragenda ahura n'umwami amutura ituro, arangije kandi kubera bwa bwenge yemera ko umugabo wari umupfapfa. Aramubwira ati mwami rero, ati n'uwakumva ko wamennye amaraso y'iriya mupfapfa yakugaya. Amugira nyine ikintu cyo nazi ko kimeze, yakumva ko waba wigayishije, waba ubana n'igipfapfa se wowe ukacyemera. N'ubwenge, nibaza ko ari ubwenge yakoresheje kandi bw'ubumana kugira ngo bashobore kurokoka. Arabukoresha ahendahenda umwami, ahendahenda bivuyeho koko umwami Imana yoroshya umutima we, iraworoshya, yakira rya turo, yumva ya magambo meza Abigail yavuze. Ni ukuri Imana irabikoresha ibiha agaciro. Ukuboko kwari kubanguye inkota isubizwa mu rwubati, umuryango wabo ukira gutyo. Bivuze rero ngo uyu munsi igihe ngutekerezamo umugore kuba ari umuntu udasanzwe, umugore ko ari umuntu ugambira akanyurwa ari uko icyo yiyemeje yakigezeho, umugore ari umuntu ureba kure, mbese ugasanga ni umuntu ushobora gutekereza akantu none akavuga ati ariko kano kantu buriya ngakoze kabyara iki, ese ngiye mbika igiceri cy'ijana buriya umwaka warangira bimeze biti. Ariko umugabo se yatekereza icyo kintu cyo kubika agaceri k'ijana, umugabo atakuboneye ibihumbi 100 ngo bari ibyo abika, ntabwo ibyo birimo. Kandi nabyo ni bake bavuga ati katubibike n'ejo twongeye tubike ibindi. Umugabo ngo byibwirize wenyine, washaka njya mbona nabo bafite ubuhanga bwabo, bashaka ngo babikubite mu kintu gite kibyara ikindi gutyo. Ariko umugore ni umuntu ureba kure, ni umuntu ureba kure, akaba yatekereza ikintu none ahangaha akakireba ari akantu gato, ariko akakirebera mu bugari bwacyo ejo hazaza, akagambira kandi koko akanyurwa bigezeho. Uyu munsi rero Flo ni umunsi ubudasanzwe. Maganza, abagabo benshi, reka ariko mbivuga, si bose, mvuze benshi, hari abirirwa baserezanya, bagasereza nk'abagore babo, bakamubwira ati reka uriya munsi si umaze iki, uvuze iki, mwebwe mugira umunsi umwe mu mwaka. Ibyo wabivuga iki? Urumva bivuze neza yuko ari ugusererezanya, ariko ngero nigeze kubikomoza, natangiye mvuga ngo iminsi yose Imana yarayiduhaye nk'ubwoko bwayo twese, ari umugore ari umugabo. Ni iminsi yaduhaye kugira ngo tuyinezererwemo, ni iminsi yaduhaye kugira ngo tuyikoreremo tugihumeka uyu mwuka w'abazima. Ni iminsi yaduhaye, ni iminsi mbese ya twese, ni twese. Ntabwo ari ukuvuga n'iy'umugabo cyangwa n'iy'umugore, ahubwo itandukaniro niryo navuze mbere. Navuze ngo kubera ukuntu umugore ahari yibonaga ari nk'umuntu w'insuzugurwa, ari umuntu udashoboye, ari umuntu, kuko hari igihe cyonzi cy'ijambo rivuga ngo turi inzabya zoroshye ryigeze kugira imbaraga cyane. Tukisanga turi abantu tudashoboye, ari twebwe twisubizwa inyuma iriya mu gikari, tudatwarwa ku ishuri, ari twebwe nsuzugurwa, ari twebwe tudashobora guhabwa umugabane, ari twebwe nta gaciro, ntacyo turi cyo. Dusanga rero uyu munsi ni umunsi wagenwe, uhabwa agaciro kugira ngo twongere kwiyibuka, twongere kwikebuka, tumenye abo turi bo, tumenye imbaraga dufite, tumenye ubwenge dufite, tumenye umumaro wacu. Tureke kwifata nk'inzabya zoroshye gusa full stop ngo tugarukire aho ngaho. Wisange wa mugani nko kwigisha ari ukwangiza amafaranga, wisange se muri make wisange ntacyo umaze. Hari igihe cyo njya numva umugore yifata rwose ukumva ko yisuzuguye. Nge mbona ko ariyo mpamvu y'uyu munsi. Uyu munsi wabereyeho kugira ngo twongere twitekerezeho, wongere wirebe, wongere umenye impamvu yo kuremwa kwawe,
wongere ubitekerezo ariko niki cyatumye ndemwa ndi umugore, ni ikintu ki cyatumye jyewe ndemwa ndi umugore, ni iki? Ese Imana yari igamije iki? Ese kuki itangiza umugabo? Ese kubera iki nyine yanyise umugore cyangwa umwari cyangwa umutegarugori, amazina yose yo twakoresha. Mbona uyu munsi Flora atari ukuvuga ngo ni umunsi umwe gusa mu minsi 300 dufite mu mwaka, mbona gusa ari umunsi w'umwihariko wo kugira ngo twongere twitekerezeho, twongere dusubize ubwenge muri twebwe butwibutsa abo turi bo, twongere mbese twongere twikunde, twongere twimenye, twongere twisobanukirwe. Ni ukuvuga rero ngo abagabo njya nkunda kuyibabwira, abagabo burya ni abantu nabo bafite umwihariko wabo nk'abagabo nyine. Imana yaremanye ubudahangarwa, yaremanye kwimenya bari bo. Njye mbona burya biyizi cyane, mbona bo biyizi cyane, nta mpamvu yo kubibutsa imbaraga zabo, nta mpamvu yo kubibutsa abo bari bo, nta mpamvu mbese yo kubwira umugabo ngo uri muntu ki, ngo wiyumva ute, ngo biri automatic muri bo. Ariko mbona kubera kwa kuba zanzabya zoroshye, umunsi warabayeho kugira ngo twongere twitekerezo, mbe nyine tworoha tugahera rwa ruhande rworoshye. Ariko nyamara ubundi nibaza ko twari dukwiye no kongera kumenya n'uruhande rwacu rukomeye. Hari uruhande rwacu nyine rwo koroha, ariko dukwiye no kumenya urundi ruhande. Kubera ko impamvu mbitekereza gutyo, no kuvuga ngo urebye mu binyejana nka bingahe bisimburanye nibwo umugore yisobanukiwe. Nibwo umugore yisobanukiwe. Twaberukaga kera muri Bibiliya aho ba Debora abo ngabo bajyaga ku rugamba bakajya imbere, twabiherukaga aho ngaho Abigail yitangira umugabo cyangwa na family yose akavuga ati kanitambike. Basi niba ngira ngo hari yarafite muri we ikivuga ati najya no kwica basa mpereho kugira ngo azanyicira umugabo umureba cyangwa nyicira abana mureba, natamba bari barijya heraho. Twaherukaga kubona abagore nk'abo nka Esther atunguka imbere y'umwami atigeze amutumira, ariko akavuga ati noho kugira ngo ubwoko bwanjye burimbuke reka nishore basi abari nanjye basaheraho. Abo bagore twabaherukaga kera, bivuze rero ngo hari igihe twageze pe tunanirwa kwisobanukirwa. Ariyo mpamvu ngiye numva ko ari wo mumaro w'uyu munsi, kugira ngo twongere twirebe, tumenye ko turi abanyembaraga. Umugore ni turebye rega Flora no muri iki gihugu cyacu dufite abagore bo tuzi b'intwari bagaragayeho ubutwari, bagaragayeho ko nubwo ari umugore ariko hari icyo yakoze, hari icyananiye umugabo ariko we yakoze. Yego, hari abo tuzi bagiye ku rugamba batanga ubuzima bwabo, batanga amaraso barayamena kubera twebwe, mbe kugaragaza imbaraga nawe murimo, kugaragaza umugore ni umuntu udasanzwe Flora, ni umuntu udasanzwe, kandi ni umuntu icyo mukundira n'umuntu iyo yiyemeje ikintu anyurwa akigezeho, ntabwo ageraho ngo yumve agize kakoba ngo asubire inyuma. Njya nireberaho ikintu cyo niyemeje Flora, ntabwo nshobora gusubira inyuma kitarangiye. Narara kuri icyo kintu bugacya bukira, ariko nkanyurwa ari uko gishoje. Rero uyu munsi ibyo nyine n'abagabo baba baduserereza nk'uko bivuga, ariko nabo ubwabo nibaza ko nabo buri kuri barakuzi, nibaza ko kuri bakuzi ko ari umunsi wagiyeho kugira ngo twongere kwisobanukirwa, twongere kwirebaho. Mama Ganza, uyu munsi ugize amahirwe wenda wisanze mu nzego nkuru z'ubuyobozi zifata ibyemezo ku rwego rw'umuryango, ni icyo wakorera umugore by'umwihariko? Icyo nakorera umugore cy'umwihariko, icyo ni ikibazo cyiza cyane. Inzego z'ubuyobozi hejuru, umugore kubera ko nzi imbaraga zimurimo, ko nanjye ndi umugore, kubera ko nzi ubwenge agira n'ubuhanga n'ubushishozi. Ubushishozi ni ikintu kiranga umugore cyane, kwitwararika n'ibindi nkabyo. Nisanze hariya rero umugore namuhesha amahirwe yo kujya ku rwego ashobora nayo kujya afata umwanzuro, agafata umwanzuro ikintu kandi
kigashyirwa mu bikorwa. Impamvu mbitekereza gutyo si uko abagabo mbona ko bo badashoboye cyangwa ikintu, ababwiye ngo bo biri automatic muri bo niko Imana yabaremye. Ariko umugore kubera ko nyine ahari dusa naho ako kantu kajya katwisobaho gato ariko dukwiye kugasobanukirwa neza, umuteretse hariya imbere aho afata imyanzuro ni ubutagira ubwo uregreta. Ko umugore ni umuntu ubanza agatekereza ikintu akakireba nonaha muri nonaha nyine aka kanya gitekereje, akakireba hagati cyakoretse, akanakireba cyarasoje iyi ngaruka zacyo cyangwa se ibyavamo. Umugore ni umuntu ubanza agafata feri kuri cya kintu ntahubukire kugikora, akabanza agafata feri akagitekerezaho neza, ariko yakijyamo akakijyamo akigiyemo kandi koko kikagira ingaruka nziza. Kubera rero ubwo bushishozi bw'umugore, kubera uko kwitwararika kwe, kubera kudahubuka, kubera mba numva umugore namuha amahirwe rwose ajya ku ntebe yo nawe yafata umwanzuro, akaba yatanga igitekerezo cyangwa se akaba yagifatira umwanzuro, ibitekerezo byatanzwe akaba yayifatira umwanzuro. Numva nabamushyize ahantu heza hari bugaragaze ibimurimo. Urakoze cyane Maganza. Wenda si mu gihugu gusa no ku isi muri rusange, ninde wari modo wawe mu badamu? Iki kibazo ko gikomeye, ikibazo kirakomeye. Ku isi hose dufite abamama cyangwa ababyeyi cyangwa abagore b'ibihangange b'umuntu abonaho ubwenge bwinshi cyane, ariko nkubwiza ukuri ngo umuntu role model wawe burya ni umuntu utekerezaho, akaba yaguha imbaraga zikura mu kintu kibi wari urimo, akaba yaguha imbaraga zishobora kuguteza intambwe utari waratekerejeho kuba watera. Role model numva ari umuntu mbese w'icyitegererezo. Rero numva role model wanjye kuri iyi si y'Imana wa mbere nagize ari mama. Ni mama, nkurikije uburyo yabayeho, nkurikije ibyo yaciyemo, nkurikije sanga yarambereye role model, yambereye imbaraga, ambera byatumye mbese ubuzima bwe yaciyemo n'uburyo twabayeho turi kumwe nawe byamfashije kuba undi w'uyu munsi. Numva rero yarambereye role model. Abandi bose nababwiye ngo nta mfite abantu bonge ndeba nkarebaho ubuhanga, ndeba madamu wa perezida wa repubulika yacu, ndamukunda buryo uriya mubyeyi, ndamukunda, nkunda amagambo ye, nkunda emotion zize, nkunda ukuntu yambara, nkunda ukuntu, ndamukunda wese, ndamukunda. Undi mu mama njye nkunda, umubyeyi njye nkunda ni madamu wahoze ari perezida wa repubulika, wahoze ari perezida wa United States cyangwa se wa Amerika, madamu wa perezida Obama, wahoze ari perezida Obama. Ndamukunda cyane, nkunda amagambo ye y'ubwenge ajya avuga, mbe ndamukunda. Ariko n'abandi benshi bo navuga nona, ariko umugore wambereye intangarugero ni mama. Muri byose, mu myambarire, mu bwiza, mu bwenge, mu bushakashatsi, mu bintu byinshi. Mama yari umuntu ugira urukundo rwinshi, akambara akaberwa Flora, akaba mwiza, agakunda abantu bose, agakundwa n'abantu bose. Rero ikintu cyo yagiraga cyagashyiraho umwete, yanyurwaga gikoretse. Uwo rero ni we njye. Umva rero uwo ndi w'uyu munsi narabikomoye kuri mama. Hari byinshi byo nyamutekerezaho, umva binteye imbaraga zo guhaguruka nkakora ibyo numvaga nk'ari ibintu bikomeye cyane, aho mvuga mama ko yabishoboye, kuki gihe ntabishobora. Avuga uyu munsi mfite abana 4, ntananirwa gute kubatunga jye n'umugabo, kubakorera ibintu byose bishoboka no kuba mbese kandi twebwe twari 10, akaba yarabishoboye, akabarira akabishobora.
tugakurikirana uyu munsi wowe wakurikiza umwana umwe wakurikiza babiri uti ndapfuye we ko yabishoboye nkumva ndongeye nambaye izo mbaraga rero nguwo rumodo wanjye Maganza wenda tujya dusa n'abagana ku musozo ndagira ngo ugirire inama wa mubyeyi cyangwa se wa mwari ukiri hasi udatinya ukiri mu rugero rwo kwitinya utugira inama nyinshi utubwiye ko tugomba kwibuka ko turi abanyembaraga ariko hari wa wundi ukibaza akavuga ati bariya baba bavuga biriya n'abahazi bajya babivuga bibaho ku buryo adashobora guhaguruka ngo akore ikintu cyangwa se agifatira umwanzuro avuga ati ngomba guhaguruka nkava kuri aha nkagira ikindi we mwari cyangwa we mutegarugori ushobora kuba ukiri muri icyo kinyejana cyo kwitinya numva nakubwira ngo vayo aho hantu uba uri have ntabwo ari ahawe hari igihe twahabaye ariko ni ukuri igihe cyarageze ngo tuveyo ntabwo ari ahacu ntabwo ari ahacu kuko turi abantu b'abanyembaraga turashoboye nk'uko kubivuze hari ushobora kuba yabivuga ati nuko ahaze yenda we nuko afite ABCD yenda reka nkubwire njye ngira amahirwe ko nitinyutse nkiri muto cyane njye nitinyutse nkiri muto cyane njya nibuka ku myaka 13 tuvuye ari 13 njye numva aribwo numvise aricyo gihe cyo natangiye kujya nifatira imyanzuro nkafata umwanzuro kandi nkumva urahamye kandi mu by'ukuri nkabona ungiriye ingaruka nziza urumva rero ko icyo gihe ntifatiye umwanzuro cyangwa nagaragaje imbaraga z'umugore cyangwa umwari ntabwo ari uko nari umuntu uhaze ndibuka nari mu buzima bubi cyane nari mu buzima bubi cyane bwaho utekereza ejo hazaza ntuhabone ukareba gutya ukareba hirya ukareba hino ntubone inzira burya hari ubwo hari nk'ubwo imvura ibihitse ariko ukagira icyo ukabona nk'akantu k'agaco ku ruhande ukavuga uteko nubwo ihitse ariko ndabona nyuma yaho hari bubu umucyo hari ubwo imvura ibigwa ukabona ni imvura y'amahindu ukabisa imeze nabi ariko ukagira icyo ukabona nk'agaco ukavuga ariko tu mu kanya haraba hakeye nta kibazo hari ubwo ikizuba kidukubita ugakubitwa ukavuga uti iri zuba rirako ariko ukagira icyo ukabona nk'akantu k'agacu kakwereka ngo rega ngo mu kanya hashobora cyangwa nitanaguye uyu munsi ejo ishobora kuzagwa urumva rero ni ukuvuga ngo hari igihe cyuba udadiwe ibikuzengurutse ubona bikomeye ariko ukaba wagira utyo ukabona akantu akezezi cyangwa se akantu agasinye kakwereka ngo nubwo iki gihe ariko mu kanya hashobora kuba impinduka icyo gihe je nabonaga ntako ako kantu nakabonaga nta kasinye kanyerekaga ngo nubwo uri muri ibi jori ariko turabona nk'ahejo hashobora kuba heza hashobora guhinduka ntabyo nabonaga ubwo ndimo ndavugana n'uwo nguwo ushobora kuba yitinya avuga ati jyewe se ubu nkanjye nahera hehe ahangaho twicwa n'inzara kubera kwitinya bigatuma njya gushakira imibereho mu bagabo ahangaho nicwa n'inzara kubera kwitinya bigatuma abantu kwa abusinga ni nko mbese kumfata uko bashatse kubera kumfatirana mu bihe bibi byo ndimo reka mubwira ngo aho uri hose icy'ingenzi we ni ukwisobanukirwa ni ukwisobanukirwa ukamenya imbaraga zikurimo ukamenya ubwenge bukurimo ukamenya uwo uriwe birashoboka cyane kuba wakwikura kuri urwo rwego uriho ukagera ku rundi bidasabye izindi nzira mbi nigeze kujya mbabwira ngo birashoboka nk'uwo mwana w'umukobwa kuba yaba umukristo akajya mu nzu y'Imana akahahurira n'umugisha we Imana igakoresha n'umuntu utamuzi akaba yamukura ku rwego rumwe akamugeza ku rundi kubera ko yari isobanukiwe aravuga ati niba mbuze indi nzira yose yo nacamo kugira ngo ubuzima buhinduke reka menye Imana reka njye mu nzu y'Imana njya numva bagiyemo ntacyo bahanenga akaba yakwifatira urumva ko yisobanukiwe ntabwo nonaha ntabona uburyo bundi
ariko abonye iyo nzira kandi iyo nzira yafashe hari ubwo irangiza koko ikamubera inzira ye y'umugisha. Ashobora kuba yitinya kandi yenda mu by'ukuri afite nk'amafaranga 1,000 cyangwa 2, ariko iyo wisobanukiwe ushobora gufata ayo mafaranga 2,000 ukayashyira mu kintu runaka kandi kikakubyarira 4, ejo kikakubyarira 6, ejo kikakubyarira 10, ejo bundi gutyo gutyo, kubera ko just wisobanukiwe. Rero kuvuga ngo ikintu cyo nabonye kibuze mu mwana w'umuntu cyangwa cyane cyane mu mugore cyangwa umwari no kwisobanukirwa. Nabwira rero ngo isobanukirwe, numara kwisobanukirwa uzatinyuka, ariko igihe utarisobanukirwa umenye ubwenge bukurimo, umenye imbaraga zikurimo, ni ukuri buri umwe wese azaza agukoresha icyo ashaka. Uzahinduka nk'agataro kayobora ivu, uzahinduka n'agataro n'ubundi kayobora ivu, aho umuntu aza akakuyoresha icyo ashatse, akagushyiraho ivu, undi akaza akagushyiraho amase, undi akaza akagushyiraho ibyatsi, undi akaza akagushyiraho amabuye, undi akaza akagushyiraho imyanda. Ariko umunsi wamaze kwisobanukirwa uzisanga cyangwa uzibonamo imbaraga n'ubwenge bidasanzwe bizagukura ku rwego bikakugeza ku rundi. Rero wa mugore wahuva ukagera cyangwa wa mukobwa aho uri hose, waba uri mu cyaro, waba uri mu mujyi, aho uri hose wibonaga nkaho nta mumaro umaze, uri uw'umumaro, uri uw'agaciro, uri umuntu udasanzwe. Aba bagabo bose bakomeye kuri iyi si batuyoboye bavuye mu mugore, uri umuntu udasanzwe. Ndetse nta nubwo ari ibyo gusa, barangiza bakarerwa n'abagore. Si ibyo gusa, turarangiza tukaba abagore babo nyine, kugira ngo witwe umugore nuko uba uri umugore w'umugabo, tukabera abafasha. Kandi ngo umugabo ugera kuri byinshi byiza nuko burya ngo afite umugore inyuma ukomeye. Rero nimwitinyuke, mwisobanukirwe ko muri abantu bakomeye, muri abantu b'umumaro. Kandi ntabwo uzitinyuka ari uko wamaze kuba umugore. Hera wowe cyagihe ukiri umwari, ihereho mwari, kugira ngo ejo hawe heza hazabe nyine heza, nuko uzabanza ukisobanukirwa, ukamenya uko wifata, ukamenya uko uvuga, ukamenya uko wambara, ukamenya uko ugenda. Waba udafite akenda kamwe kufite kakaguhesha agaciro. Njya nkunda nyakubahwa Perezida wa Repubulika yacu ajya atubwira ati nta wundi uzaguha agaciro. Ibi bihugu byose bikomakome ntabwo bizaguha agaciro. Abantu bakomeye kuri isi ntibazagwa wowe ubwawe kihe. Iyo wihaye agaciro naho waba uri umukene, umuntu akubona nk'umuntu ushoboye. Iyo wihaye agaciro akenda kamwe kufite uragafata ugasanga buri umwe arakakubahira, aho rubona uri smart, aho rubona buri muntu arakubaha. Nta nubwo wirindira kujya kusaba ngo ariko ngo wanyubashye, ariko kucyuta no uwuriwe birakubahisha. So mukobwa mwiza ahuri rero isobanukirwa kuba uri umwari, Imana niyo yabihisemo. Hari imbaraga yakwambitse, hari agaciro yakwambitse, hari ibyo byose numara kubisobanukirwa bizatuma uhaguruka, kandi nuhaguruka icyo uzajyamo cyose kizagira umumaro kuri wowe, kuba uvukana nabo, ku rusengero, ku muryango wawe, ku gihugu ndetse no ku isi hose burya ishobora kuzahagirira umumaro. Rero isobanukirwe, itinyuke umwari, kugira ngo iyo uhereye n'ubundi ngo igiti kigororwa kikigira gitoya, ntabwo kigororwa cyaramaze kugorama. Kugira ngo uzagere kure, guhera hahandi ukiri umwari, nicyo kizatuma kuzaba umugore w'igitangaza, w'icyamamare nk'abo tuba tuvuga uyu munsi. Hahandi bizahera ni hariya hepfo. Rero Imana idushoboze nk'abagore, Imana ishoboza abana bacu cyangwa barumuna bacu bakiri abari, kugira ngo bashobore kwimenya no kwisobanukirwa, bitume kuzagera ku cy'Imana yabateganirije, iyo nzira abona nkaho yoroshye. Imana ibahe umugisha. Maganza, sinzi niba hari umuntu waba ufitiye ubutumwa bw'umwihariko wabumubwira, hanyuma ukadusabira n'umugisha. Kuri uyu munsi w'abagore kumva ubutumwa bw'umwihariko n'ubundi nabugenera mama, ubwo adahari, ariko niwe numva nabugenera. Wabaye intwari, wabaye icyitegererezo, uru rukundo kuba kuzi, uri amahoro kuba kumenye, abakuzengurutse bose bahoraga basusurutse,
nta na rimwe umuntu yabaga ari hafi ya mama ngo ababare, nta na rimwe umuntu yabaga ari hafi ya mama ngo ubone yicuza impamvu ari hafi ye. Wabaye rero intangarugero, wakunze abantu biragaragara. Kugera uyu munsi hari benshi badukunze nk'abana kubera wowe, hari benshi batwifuriza neza kubera wowe, hari abo tubonye benshi tutari tuzi twagize inshuti zikomeye z'umumaro kubera wowe. Imana ye yakwishubije, twizeye ko igutuje heza. Icyo tuyisaba ni uko natwe izaduha kuzarangiza uru rugendo neza mu gihe cyacu cyo yateganije. Turayisaba nyine twe ko tuzagenda dukuze, ntituzakenyuke nk'uko mama wowe mbona nkaho nibaza ko ariko gukenyuka, kuko nibaza ko nta n'imyaka yanjye mama yari afite agenda. Rero imbuto wabibye ni ukuri dukomeje kuzisukira kugira ngo turebe ko natwe abana bacu bazabonaho umusaruro, abuzukuru ndetse n'abuzukuruza n'ubuvivi bwabo. Imbuto y'urukundo, imbuto y'amahoro, imbuto yo kunezeza no guharanira icyanezeza buri umwe wese ukwegereye, imbuto yo kwitanga ukitangira abandi ukiyibagirwa. Izo ni imbuto zo watubibyemo, kandi natwe turimo duharanira gusukira ndetse no kubagarira kugira ngo natwe tuvuye kuri iyi si hazagire usigara abona iyo legacy yawe cyangwa se ibyo byiza wadusigiye. Umva ari bwo butumwa natanga kuwo nanjye nkunda nk'uko mbajije. Kandi n'abarumuna banjye ndetse n'abafite inkomoko cyangwa abafite aho bahuriye na mama, mbifuriza ngo izo mbuto zikomeze zikure muri bo, bumve baharanira kuzisukira no kuzibagarira, kuko nabonye ari nazo mbuto nziza iyi si ikeneye kugira ngo igire amahoro. Muganza urakoze cyane. Soza dusabira umugisha. Izina rya Yesu Kristo tuguhaye icyubahiro kubw'ineza n'ubuntu bwawe. Tugushimiye uyu munsi mwiza, umunsi wagenewe abari n'abategarugori. Uyu ni umunsi wongera kugaruka amateka yacu ku buri mwaka. Ni umunsi igihe nsanga ko utwibutsa abo turi bo, utwibutsa impamvu yawe kuturema. Ni umunsi wo mbona ko ari umunsi we w'Imana we wahaye umugore ukagira icyo umugenera, ukagira uko umurema, ukagira ibintu by'umwihariko dushyiramo. Mbona ko uyu munsi wabereyeho kugira ngo tubyibuke. Rero warakoze kuturema turi abagore, warakoze w'Imana we kuturema turi abagore, ukaturema uko waturemye. Ni uko nta na kimwe njya nicara numve ndegreta. Nizere ko n'undi wese w'umugore cyangwa umwari ahava akagera, nizere ko nta n'umwe ugira icyo aregreta cyangwa yicuza impamvu cyaremwe ari umugore. Ni ukuri warakoze kuturemana imbaraga, warakoze kuturemana ubwenge, warakoze kuturemana umwihariko wacu nk'umugore. Icyubahiro n'ikuzo bibi byawe. Icyo tugusaba ni uko ukomeza ukaduhereza gusobanukirwa, ukaduha data mwiza kwimenya abo turi bo, ukaduha kumenya neza impamvu yacu kubaho kuri iyi si. Ntituze ngo kandi ahubwo tube nk'ibivume, tube abantu badafite umumaro, tubera abagabo bacu cyangwa abavandimwe bacu cyangwa umuryango yacu cyangwa urusengero rwacu cyangwa igihugu cyacu ngo tubibere impfabusa. Ahubwo reka tuba b'umumaro, tuba abantu b'umumaro, tuba abantu badasanzwe, babandi bo buri umwe wese azajya yicara akifuza kuba nkawe. Ibyo byose ntawe wabyishoboza kuko turi abana b'abantu. Mwami, hari byinshi biba bidukururira kugucumuraho ndetse no kutisobanukirwa, bigatuma ducumura tukajya kure yawe, ariko tuzi ko ari wowe udushoboza. Dushobozwa byose nawe Kristo, wowe uduha imbaraga. Shoboza buri mukobwa wese Mwami kumenya uwo ari we, maze abe nawe icyitegererezo cy'ikiremwa cyawe cyiza kandi gishimwa nawe. Ha buri mugore wese kwisobanukirwa, nicyo kizatuma aba umugisha ku mugabo we, akaba umugisha ku muryango we, akaba umugisha ku itorero asengeramo cyangwa idini arimo, akaba umugisha no ku gihugu.
icyubahiro n'ikuzo bibi byawe kandi mwami w'abami. Aba bagore bose cyangwa ababyeyi bose baturangaje imbere ku isi hose, mwami mbasabiye umugisha kandi mbasabiye ubwenge burenze kubwo bari bafite, barusheho gukomeza kuba ibihangange, barusheho gukomeza natwe kutubera inkomezi, kuko iyo tubareba twibonamo bituma tugira imbaraga zo kuva ku rwego rumwe tujya ku rundi. Komeza ubambike imbaraga, ukomeze ubashoboze, ukomeze ubateze intambwe ikomeye, bakomeze kuba icyitegererezo ku mugore wese ahava akagera kuri isi, ndetse n'abagabo bagire icyo babigiraho, bamenye neza ko kuremwa kwabo hari impamvu kandi ari impamvu nziza. Icyubahiro n'ikuzo byawe, uha umugisha aba bose dukorana uyu murimo, mwami ukomeze ubakomeze kandi udushoboze mwami kugira ngo dukomeze duhagaze dukora uyu murimo. Igihe tutagwisera tuzi ko tuzasarura. Turakwiringiye rero kujya gukora ibirenze ibyo twatuye, izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen.